avuga ibyawe bwakwira bugacya ineza yawe sinayironora kuva nyiri munda ya mama arabuzavuyemo no mu mikamba kambire harabasigaye aho ngaho no mu mikurire harabagiye bagenda na bugingo n'ubu buri munsi baragenda kubanyi umeka ni wowe mbikesha mana na biriya mana ndabikweretse aho ngeze uyu munsi ni wowe mbikesha data na biriya mana ndabikweretse ayo na biriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha na biriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha ayo na biriya mana ndabikweretse uzabikorere Nubunda umfanye ni kure cyane tubije amasi nyuma bindemere icyizere ko nabiri uzabikora wafashe ibitagira ishusho ubishusho uzicyerekezo undangira inzira bona birangiye urabitangiza ayiwe na biriya mana ndabikweretse ayo na biriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha na biriya mana ndabikweretse uzabikorere Ubuzima nakuriyemo ni wowe ubuzi ibikomere mfite ku mutima ni wowe ubizi kubanyi hume kuwabazima n'umugambi wawe abantu bose bavuze ngo iruhuko ridashira warongeye imbeshaho aho banjugunye urahanuragurayo na biriya data ndabikweretse inshuti n'imiryango bashobora kubyima amahirwe ariko mana ni wowe nzeretse ayo na biriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha na biriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere kwiyubahisha na biriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha.